abizi Imana kuki se hari abadahitamo iryo zina riri mu Imana niba hari ikipe yahisemo kwita ikipe y'Imana so bit niba ikipe yahisemo kwita ikipe y'Imana kwihuza n'Imana se ko atari bibi ni byiza ni ikipe y'Imana nyine nawe yawe wayishakire ntari yitwa amashitani cyangwa nawe ushatse wava ngo ni yawe ni ikipe y'Imana hari n'abayita amashitani atukura Red Devils nawe abantu bajya kwita ikipe amashitani atukura batazi ko Imana ari izina ryiza niba Murera ahisemo kwita ikipe y'Imana ni ikipe y'Imana ikipe y'umubyeyi Bikira Mariya hari n'inkuru rwose zivugwa zitafite aho zanditse ariko zigenda ziwiswa ku mihanda ku munsi abagore batatu babonekerwa ikibeho no kwa abakobwa batatu bari abana bato ngo haro rwose umubyeyi Bikira Mariya yabwiye ngo uzabwire abanyarwanda bajye bakunda Murera mu butumwa ngo yatanze ngo yashoje agira ati banyarwanda ntago bijustify mujye mukunda Murera ngo naho n'ubururu n'umweru byaturutse kwibara ry'umubyeyi Bikira Mariya n'ubururu n'umweru murabizi inakunzwe mu ibara rya Bikira Mariya n'ubururu n'umweru ngo yatanze ubutumwa bwose yari yazaniye abanyarwanda nari nashidikanyijeho turi muri tour ariko rero iracyakunzwe babarira apere kugenda izamuka ni byiza ariko rero iracyakunzwe Murera onyero aruvunga nzoka kuri stade Kigali Perejo bundi aya Murera irakunzwe Murera Murera tanga ibyishimo mu banyarwanda ariko tuvugisha uko zabonye ko mushi yasubiye mu rugo kazu umushi wawe abonye video umuntu wanyoreje yamushinda seka ndatemba ngoma ngubuse ngo mwe murabona ngibyi ngo abantu bishima gutya ngo ibintu ngo bineza neza nkibi ariko se yajyagaye koko mushi mushi namushidikanyijeho uraniyo y'amazafana rero uraniyo mushinzi unanira abafana benshi ba APR aha ari wenyine nabo ariko yavuze mukira Magnifique ne gushakira video ya mushi gato rero buriya nicyo nyambwira abantu uburyo mushi yagarutse equipe ni butabaranye nayo ibabaye nka Marayika yavuze ati nari nasinze mubabarije ati baransindishije biragatsindwa sinava kuri reyo munyambura be kingaruye ubwenge nsanga nakoze ikosa rikomeye mushi nawe uburyo yisobanuye imbere y'abafana ntabwo bitandukanye cyane n'ibyo Marayika nta muntu wambaye video ya mushi nanjye ko nayibonye nka nayibasangiza kuri groupe ariko sinakurikiye ibyo yavuze mushi rero ngena nubwo nari muzi mushi ntabwo nari muzi uwabo bamwita mushi ko umushi nyine w'icyangugu warusizi iwabo Magnifique mushi cyane ifarikaho yampaye ifarikaho yampaye ntabwo ariyo oya equipe ya Rayon Sport abantu bayivuye heri mu bihe bibi mugire muze hakiri kare kuko aravuga ati ibyishimo naba ntare abantu bishimye gutya se naba ntare nk'abandi abantu nk'aba yarabye mu kipe ngo iranyonyomba ni igikombe hari akantu gato numvise kazo ngo ntubimenye ngo yagitwaye no uyu video ni yavugaga ijwi twabyumva Magnifique anayishira muri groupe nyikine kuri mikoro uburyo yagarutse Magnifique ishire muri groupe nyikine kuri mikoro abantu bamagambo yarangira kandi nako nareye kajya no mu ntara Rayon Sport igize kujya gukina Rubavu njya Rubavu njya Batista arayimpaye kuri YouTube njya kurira mpaka mukuru Batista we Grand Barrier musangayo oya nawe yabanje video ya mushi mureke twumve mushi mureke twumve mushi ukunda batangaza komisiyoneri international no umukomisiyoneri uzwi cyane ahantu utamenya ibyabo ariko vibe z'aba bantu bamurire iyo ibaza ahantu ikipe itwara igikombe ukagira ngo ni umuntu wibye igikombe ukagira ngo uri umuntu w'igitoki yewe buriya nabaga ndi kuri televiziyo ndeba match za Rayon ariko wari wahana ariko buriya ni nka Rowiba yari yagiye ntabwo reyo wayiva mushareka ruvuze ngo ikipe ngitwara igikombe ngakamera nk'umuntu wabaye iby'igitoki muri quartier ko ari ukinyombokana abantu ntibamenye ngo wahavuye reyo yabonye umwanya wa kabiri abantu bishimye iminsi abantu barishimye ari uwa kabiri wonyine ngo rero yabonye umwanya wa kabiri abantu bishima iminsi ibiri ari uwa kabiri wonyine ariko ngo ikipe iratwara igikombe kakinyombara ntumenyeho cyanyuze ntaho kugiserebura ngo akamera nk'umuntu w'igitoki yavuze ngo izi vibe nk'izi ngo waziva mu gihe none mbere mushi munyibutse mushi yahoze ari uwa APR cyangwa avuye muri rajya muri APR aragarukayo agaruka muri reyo none se uyu niwe Jugi yavugaga ngo ababajwe n'umuntu wavuye muri reyo akaza muri APR ngo akagenda akamugura jezi nziza ya APR none ngo akaba yongera agasubira muri reyo
yarize cyane ati mbabajwe na jezi nziza namuhaye uyu si we wavuze numvise audio ye mushi avuga ngo byose ni agahinda ka VIP ngo nta gahinda ka VIP kabaho ngo agahinda ni agahinda yabuze amagambo agira aho ateraniye baramwe ngo asigaye akunda kuba ngo ari ku Muyange ariko Kicukiro hano centre nta mufana wa Pele wamushobora avuze ngo ikipe iri ku murongo ngo yari yarahunze intambara zari zirimo cyane yahuze Tadeyo ubwo nicyo bisobanuye ko yagiye igihe cya Tadeyo nose patinze kugaruka Tadeyo akiva ngo yararambiwe induru n'intambara ngo uyu mukinnyi n'uwanjye agomba gukina ngo yazanywe na kandi muri biriya bihesha umufana wa Rayon wagiye simurenganye uwo narenganye n'utagaruka ubu ngubu ariko wagiye kiragiye Haruna Feruzi ntabwo abantu bose bagira umutima ukomeye pe Haruna Feruzi ngo azanye arya ngo yazanye wa Monima yazanye mu Nzoveri no waje gutegura Lindari Bakari yazanye Lindari Bakari ngo waje gutegura Mana y'u Rwanda ngo vraiment Burundi turamwubaha cyane Monima yariye bine waje gutegura derby arya bine umufana wagiye kiragiye simuveri uwo niba nutagaruka irakina mico ya Rastamani irakina misho abazanye ngo ndindiri Rastamani umutenyera aho ngaho ari comedy yageze itozwa na Haruna Feruzi umutoza Rastamani nayifite mu ntoki nurangiza umbwire ngo urashaka insinzi harya nyuma ya ndindi so yariye bitatu kwa Paveri ngira ngo nabo cyagiye amaboko ya Paveri yabaye magufi cyangwa ahubwo ndindi yaje kuri super coupe yasimbukaga yahinnye Paveri yabineke kuri bine ni bine kimwe shampiyona yakiri kare mugabo uyu ni umuntu wubaho cyane Burundi ngo ni Monima w'umupira araca abarabira uko bikomeye yubatswe na Mupenzi turamushimira yari kubikomeye cyane rwose yari urutare rukomeye ngo uruhese ntiyanyagiwe oya ni ukuninura ntiyanyagiwe ibyo wowe wabibaza njye nguye ko rero yari kubakora mushimire na Eto yari kubikomeye nta muntu wabakoraho ahubwo kuba Eto yari kubaka rero ubwabyo ni ikibazo ajya muzeske watwibutsa ngo RGB n'ubu ntabwo abasaza barashaje ngo RGB ntibemera bararanze namenye Patrick arimbwiriye ngo na musaza uzagaruka muri Rayon namenye ntabwo bitubwiriye ahangaha ngo sinjya nivanga ibintu bya Murera ngo ariko ngo nta muntu ugeze kuyobora Rayon n'umwe uzagirwa icyizere ngo ayigarukemo igihe cya Tadeyo mu gihe cya Tadeyo cyagiye Tadeyo ari kuvaho ngo nubwo agiye ariko nta muntu wigeze kuyobora Rayon n'umwe uzongera kwigarukamo ntabaza se ninde muntu wafatariye akayaka ba nyirayo icyo gihe cyaragiye kirekwira mu bantu hose ngo abantu bararangiye uwo Tadeyo tuza ntawe uza gukuraho ubwo namenye nyine nawe bari bamuyoboye cyane icyo gihe rega Tadeyo yari agati gakoranyije na retired bari agati gakoranyije yamuhaye lokari yagiye gusura ikipe mu myitozo bitegura APRFC bakavuga ati umuntu wenyine uri hafi ya Tadeyo na Sadate ntihajera na Sadate yaraje mu Nzove na Jean Fidel none se bati derby irateguye Sadate yagiye mu Rwanda rero ryari ku match ya bine ya bitatu ariko ya bine bose ari baje pe ya bine kimwe bagiye no mu Rwanda rero mbere ko match yagiye Tadeyo bigereka kuri Muvunyi Tadeyo baramubwiye ati ariko muziko Tadeyo yabaye nk'ufashwe mu mateka ajya kuvaho murabyibuka byaratunguranye we yagiye kuri RGB yashyize equipe bivugwa ko Rastamani yamubwiye ati we tuza ibintu nabigezemo woge mfa kuba mbona 3 we timu yaturitse agashampanye hariya za Remera bwati mukanya barasehoka turi muri celebration urumva kipe twayegukanye mfa kuba mfite 3 ya derby Muvunyi bararangiye Nyarugenge ibintu bihinduka ariko hari ikintu kinshanga ndacyari Karenzi Tadeyo yabaye kiragiye bajya muri wabaye mu buyobozi bumvaga Muvunyi na Budara magnifique ubwo ngwe burakora cyane yararengana yagoye ni video yarazaniri Tadeyo yagoye mu gaco iyi niyo nshuro ya nyuma iyi si ya match ya nyuma yabiri ku busa ni rwose nshuro ya nyuma za Jean Chrysostome ya celebraga yihuta nawe yari yo match ya mbere agizwe president ya Kigali bamaze kumukubita icya kabiri amwerekana aho yicaye aseka haneranyije n'inshuti ariko Tadeyo arakumbuwe muri Rayon pe Tadeyo yari inshuti nibura nk'umufana wo mu VIP
Tadeyo yari inshuti Tadeyo ni imfura Hariya Abazamo nagusura abazanye igihuha bavuga ngo Karenzi yamusuje amusura atakureba mu maso ngo Karenzi ngo yatinye gusura reba ukuntu basuhuzanyije reba ukuntu basuhuzanyije Karenzi yaramurebaga ariko mu maso dore bayigana ureba Karenzi aranasetse ntabwo ariko mu cyubahiro nsuhuza perezida ariko bari kureba bayingana ntabwo ari kukureba ntabwo ashaka Tadeyo yanze ntabwo kureba amurebye mu maso reka Tadeyo ni reka ntabwo wamwemeraga ntabwo wamwemeraga yagiye nta kibazo yafitanye na Tadeyo cyari gihari ariko yari yaravuye mu kantu wari k'agaco ufitanye nawe ku miyoborere ye yaravuye utemera mu gaco Martin niwe wagasobanuye neza kuri radiyo Rwanda wifuza ko ava muri reyo wifuza ko ava muri reyo ahubwo uburyo esike amenya amakuru iyi nzoka yizingiye ku gisabo iyi nzoka yizingiye ku gisabo imigani yanjye ibyo byo noneho bisobanura iki kuwa gato ko bigenda gute se kugira ngo kiveho igisabo kitamenetse nicyo ashaka kuvuga biba bigoye iyo yizingiye ku gisabo kandi igisabo ntabwo cyameneka inzoka yizingiye ku gisabo ntabwo ndi kubyumva inzoka yizingiye ku gisabo ntabwo wapfa gukubita gusa ukubita inzoka bita n'igisabo ukubise n'igisabo cyahita kimeneka karenzi ni hatari bigusaba niyo ngo bisaba ubwenge kare uzi barangiza gukoresha amagambo bisaba ubwenge kugira ngo iyo nzoka ive ku gisabo mbere ya byose ubone kuyica kandi n'igisabo kitameneka ariko mvuge ko nta ngero turi gutanga ku bantu ubu ni umugani ntacyo byangije niyo ngo Tadeyo agomba kuvaho umugani ugana kariho ariko ntawe agomba kuvaho ntacyo byangije ariko umunsi yewe ndifuza ko Tadeyo agaruka ku kibuga remeze neza nk'umufana w'umu-VIP uwo yabwiye ko azakubitse ayirukanye mu nzovu zigarisiyo akunda rere Tadeyo arayikunda kuva yari kera yagaruka ku kibuga kuva yagiye bamubwira ko ari wenyine bajya gushaka Tadeyo bamubwira ko abandi bazabirukana initiative mujye gushaka ukurikije Tadeyo ibyo yijejwe ngira ngo bitari ibyo by'ibinyoma n'uburyo yavuyeho ibyo byamuyobeje none se mushimire ko yahagumye Tadeyo ko ari wasigaye wenyine atari ku kibuga yengeye kuri initiative nzajya gushaka umunyamupira Tadeyo mushimire nzajya gushaka Tadeyo nabyo ariko wigeze kubisobanura oya ntabwo uko nabisobanuye yasobanuye karenzi ko Karenzi ntabwo yibagirwa wagiye ugabanya ibintu nk'ibyo ko wabisobanuye nyibutsa bisobanuye urumva ngenda ashaka uzajya gushaka Tadeyo mubwire Tadeyo Rayon Sport imeze neza nicyo umuntu wese yifuzaga Rayon Sport ituje imeze neza garuka ku kibuga nk'umufana w'umu-VIP niba uyikunda koko nk'umukunzi wa Rayon Sport ntabwo mushidikanya uzashake n'abandi Tadeyo yabaye muri Rayon atayiyobora kandi ayikunda abandi ni bande se batakize na Sadati ariko wageze Sadati nuko amazi yari hanze Sadati amazi yari hanze ejo yarebye ape ejo bundi mwaramakanye Sadati ejo yarebye ape nahuye n'umuntu ejo bari kumwe ari kureba ape ambwira ko Sadati amacareyo jisitera bigiye Sadati nahuye na Jisite Sadati yaje ejo bundi Sadati yanditse kuri X nese Jisite yagiye mu match yaragiye Jisite ntabwo yarebye match ari na mini Sadati ejo nari kumwe na Jisite ejo nari kuri match ya APR yicaranye na Sadati muri Skybox yari yayiguze ejo Sadati yayiguze baza Jisite Sadati asigaza kureba Reyo nako asigaza kureba APR ntarebereyo arambwa ngo nuko nanze kwivuga ngo ariko twari turi kumwe nuko yambwiye gute se ngo nuko uretse gato ashitara arakubeshya rero kandi ndenda kubwira yambwiye Jisite yaricaranye bari foto ya posting uretse kuri match yari Jisite yaricaranye na Gakwaya yicaye nyuma ya Budara muri box yari niko yambwiye Sadati ni gute wafotoye Sadati yarataraza nanjye yarabimbwiye yambwiye byarakubeshya Sadati yaje yivugiye ko ari bwaje avuye imahanga ashoje vacances aje match ari kuri cyone ya APR tajya kwirebera IPR dore ngiyi ahubwo Sadati niteze ko ejo Sadati araza ko ari kuri match ariyo kandi nayo irabera muri stade Amahoro ejo Sadati araza kuri match ariyo muri Skybox urabyizeye ndabyizeye Sadati jare wa match ariyo Skybox ariko banza Sadati asigaye mu match muri stade gusa Amahoro Amahoro rwose araza kandi abayicaye ahantu hamwe Sadati ejo niteze ko araza ko ari kuri match nk'umunyamafaranga imwe n'igice we yayitanze ariko umuntu udaheruka rwose ariko kuri Rayon Day kuri Rayon Day Sadati ntabwo ari kuri Rayon Day oya Rayon Day yejo bundi ntabwo yaje ntawe uri uhari pe harya Rayon Day yabereye Nyamirambo Rayon Sport ikagukina muri stade ryari imbere ya Rayon Day finale ya Super Coupe murabyibuka nuva Rayon Derby yaheruka yo mu Mahoro sibyo iyo Derby Munyakazi Sadate yashatse kugura Skybox asanga zashize
zarangiye nuvuga ngo byarangiye nagiye kubona mbona muri match yicaranye na Bandera niba ari bagacinya niba ari bande sinzi ukuntu Skybox niba baramugurisha igice mana nagiye kubona mbona arimo yishatse yashize ari kumva yakoranye n'abantu basanzwe bayifite baguze Skybox ushobora Skybox ugatumira n'abandi Sadat yarebye Super Coupe ahubwo irushanwa riheruka mu mahoro igikombe cy'amahoro yego yarahari Sadat Rostad abayirimo rwose iyo ari mu Rwanda baraza ni match yareyo Sadat igeze abayirimo Sadat Riganda mwemera Sadat ergo nagagira utuntu kutubazo twintuza ngo abangaba Sadat inshuti y'urubyiruko mwemere wenyine inshuti y'urubyiruko ndamwemera cyane Sadat nese nyo mubeshye n'umuherwe umuntu ufite amafaranga yari naba yararenze umuntu ufite amafaranga yo Sadat amafaranga afite bari ku rwego rwa Muvunyi shobundi naboze mbona ubutumwa nyujije umugani bari ku rwego rwa Muvunyi ubu byari bikomeye cyane so ni ibyo rero cyane twinjiye muri Rayon Sport rero tuyitange update imyiteguro ya Murera Subu ni iyihe kuri match y'ejo afite match komeye cyane ya Hilal giye cyo mvuga ni kimwe Karenzi nazagaruke hano hari ingingo natinyuke yirekure ariko umupira w'ubwoba turetse isekafa ntiho twari igikombe cy'amahoro kinisha bakaseri babiri hari mu bituma tanatwana igikombe cya champion ubanza n'icyo kintu kirimo iri kure ukina umupira vana mu kaseri umwe ushyiremo Tambwe niba Tambwe utamwemera shyiramo Fabio ariko shyiramo umwe mu bakinyi bafite uruhare bashobora kugira uruhare mu gushaka ibitego ariko ibyo guhekeranya Jingle agahekerana na Modera Kibali nta gisubizo ifite mu busatirizi kuramo umukase rumwe wemera muri abo babiri niko ni nkubwire ngo giye mu maso yanjye mbona Jingle ukwiriye gukina gatandatu ariko niba wemera Moderi shyira Moderi gatandatu ushyira undi mukinyi ufasha gusatiriza Fabio yaje asimbura twereka ko ashobora kugira uruhare mu bitego atsinda igitego cyiza cyane arobye umuzamu Tambwe inshuro ebyiri amaze gusimbura atanga pasi ya nyuma yavamo igitego yayihaye eretatu bamukora ku birenge ejo muri yahaye muhoza aranyerera aratwereka yuko ari umukinyi ushobora kugira uruhare nahise turi kumwe yego turi kumwe cyane na Lorenzo na Ricard Tambwe yatweretse ko imikino ibyaje asimbura yose yagiye atangamo pasi yavamo igitego ariko mu minota yose Jingle yaba yakinye na Moderi nta numwe wabona atanga pasi yavamo igitego bivuze ngo inshingano zabo nizo kudefanda gusa ntabwo rero yatwara igikombe cya shampiyona udefanda ntibishoboka yewe ni isekafa kuba ngo ukine kimwe cya kabiri ugere na finali ariko wenda gukuranwamo byashoboka bisi wenda mwajya muri penalty tukanagitwara ariko shampiyona kuri iyi Rayon Sport tubona irimo kwitegura gukina shampiyona kandi inyotewe no gutwara igikombe cya shampiyona kugira ngo rero abantu baryoherwe na Rayon Sport barimo kubona hari ingingo kura kode muri Mediane uko se kazu ibyo rabihuza gute nuko Reza abaho bikeneye kunganya kugira ngo ikomeze wirekwe ari Hilal kagutsindika kunyagira kuri ari Hilal yo bikeneye kunganya ari Hilal yakeneyeho bisi bikeneye kunganya bisi ariko umukino wa kimwe cya kabiri na finale byanga bikunda ugomba gushaka ibitego gisinemera kira kintu Rayon Sport ikinirwana nawe wirukankaho yabona kimwe kakiryama ukabona ko imitima y'abantu nitsinde yemeza birakuntu yari Hilal yatsinze bine ikipe ya Zanzibar rero ntibishoboka ari ingingo tuzi hari muzihana nyubatsinze bitanu ntabwo yebo kuvagira mu Rwanda ejo nahoze mbyibaza ariko muri Kiyovu yatsinze bine none se uwo mutozo wakana gute kwa Robis wakana gute umyaka 8 amaze ari muri polisi ari muri Mukura nta kipe aratsinda ibitego byinshi ngo yire kure ikintu cya mbere kazi ubwoba ntabwo watwara shampiyona Lorenzo siko turi kumwe ntabwo watwara shampiyona uhora na bisi ntibishoboka shampiyona isaba kwirekura ugatsinda amakipe yoroheje nakomeye ngenda shaka ko agenda umukino ku mukino kuko hari ingingo Francis Christian umusozi wa mbere afite no kubona resulta nziza imbere y'ikipe yitwa Al Hilal bamenye natsindwa niyo cyabari kimwe ku musaza azasezererwa aka kanya arangana amanota n'ibitego na Vipers azasezerwa kubera iki Vipers nubwo yatsinzwe iracyazigamye ibitego bingahe bitatu rero aka kanya izigamye bitatu nayo ifite atandatu bivuze ngo rero igitego yatsindwa icyo kizahita kivaho hasigare bibiri bivuze ngo rero iramutse itsinzwe kimwe ku busa Vipers zahita isimbura mu best loser ko Vipers ifite bitatu shyiraho mikoro yawe kwa Simba bigishoboka kugira ngo aveyo best loser
Jamus itsinze ekipe ya Mogadishu City ikagira 9. yego Singida kubera ko ifite 3 kandi ndumva izigamye ibitego bingahe yatsinzwe 2 kuri match ya mbere itsinda 4-1 ni nka 3 ku busa izigamye igitego kimwe sibyo. Ekipe ya Singida iramutse inyagiye Simba ikayitsinda 3 ku busa yakomeza yakuraho Vipers na Rayon. Itsinze Simba 3 ku busa biragoye kubera ko bigoye niyo mpamvu tutita kuri iryo tsinda. Iyo possibility mu mibare irahari ariko biragoye byasaba ko Singida inyagira Simba ibitego 4 ku busa. Simba y'ibyo yatsinda byose ko ntiyageza 6 yarasezerewe ariko yageza Singida yatsinzwe 2 ku busa itsinda 4-1. ubundi rore ubundi ubu hari ingingo ikipe afite niyo kuza kubura draw kuri Al Hilal kandi ahubwo aribyo bintu nabyo binazi gukina nabonye kuri ari ingingo ametriza ntabwo ari uko nemera ibintu byose akora oya honnêtement ntabwo nemera imitoreze ari ingingo yose 100%. Ariko kuri match zikomeye hari ingingo ahashaka inota rimwe yego namwizera ko kuri draw kuri aya makipe yose ahashaka draw yayibona. Ahantu hari ingingo bigorana cyane niyo draw idahagije bisaba ko hagomba kuva mutwara igikombe cyangwa se knockout. Nubwo njya niho mbona bigorana cyane kuko nibyo wakwizera draw maze kuyibona saka gwindi minota 30 equipe yakinyi defenda kwinanirwa biragenda nizo penalty kandi barajyaho na penalty nyine rero abayitamo kuzitera ngiye nekereza ko ari ingingo iyi match Al Hilal yemere gushaka draw akayibona nge nizera ko yayibona. Biragoye cyane Al Hilal izakinisha equipe ya mbere biragoye ariko twibukene ikintu kimwe hari ingingo yabonye draw kuri Al Hilal 2-2 Al Hilal irarokoka bari hafi kwitsinda rwose bayitera buri kanya. Yari Al Hilal ikomeye ya Lorenzo Ragenkamp. Iyi ni Al Hilal ya Gibukasa itaramenyerana irimo abakinnyi bashya benshi ntagira umugisha urimo nta Damakuri barurimo nta Madiken urimo nta Karishumu urimo abakinnyi benshi dafite rwose ntibaraza ubwo se baracyari mu biruhuko kandi ubwo rero tuvuga ko yabaye nziza kurusha uko yari nziza zishize. Hari ingingo yemereye kujya gutsinda yare abari kawu yanga General Hilal yuzuye cyane. None uyu munsi Al Hilal ntiyuzuye Rayon Sport imeze neza kurusha ubushize gira umugisha so warugoranye cyane ahari Karishumu arahari Madiken arahari nakuri bari ku 11 Damakuri bari ntabwo okay na match iheruka bangeje ntabwo yarahari nabwo Damakuri bari ariko ntacyo rero kimingenzi 3 cyangwa 4 badahari kandi bari bakomeye icyo gihe n'umutoza mukuru no ntahari Gibukasa niba yakanga hari ingingo ubwo hari ingingo nawe abatari umutoza yaba ari kibazo ubwo byari kari General Jomere ndavuga ni wenda bishobora kuzaza muri retour nyuma y'imikino myinshi cyane ya championnat ariko Lorenzo aravuze ati bibaye ko Gibukasa atsinze hari ingingo yaba ari nawe kwibazwaho ariko ese muzi ko Al Hilal itsinzwe na Rayon ifite amahirwe kuba best loser. Al Hilal yego izigamye 6 tuvuge rero batsinze kimwe ku busa izasigara zigamye ibitego 5 isigamye 6 nawe nyine itsinzwe nawe mu izamu ryayo ndimo ndavuga nyine itsinzwe uravuze ngo itsinzwe na Rayon kimwe ku busa havaho kimwe nubundi yabizigamye 5 yabirusha Vipers ifite 3 itsinzwe 2 ku busa yasigara izigamye 4 nubundi yakomeza kuko yabirusha nubundi Vipers kwizigamye 3 akakana urumva ko Al Hilal kabisa either way nishobora no gutsindwa iyo komeye. Uyu munsi ikipe yageze 6 ni Singida siratsinda Simba iranyagira Simba 4 n'ibitego rego byibuke ko bitajya mu bitego Singida izigamye kimwe Singida match ya mbere atsinzwe 2 ku busa na Jamus match ya kabiri itsinda Mogadishu City 4-1 izigamye kimwe bivuze ngo ni 3 ku busa kuri 2 ku busa bivuze ngo izigamye kimwe kugira ngo igihe irenze ibitego bya Vipers imbere na mbere birasaba ko itsinda Singida itsinda Simba ibitego 3 ku busa yabikora se kwitsinda ubwabyo watsinda Simba 3 ku busa reka tuve kwigura baraza kwitsinda kunganya ubwabyo banayitsinda ariko bayitsinda kimwe kunganya no betinga ntashaka kubetinga iyi match Simba amaze kujya kwa Simba akani match abanza no kugira ngo kwekura ikimwaro n'igitutu kiriho igomba kubanzamo abakinnyi bose ba mbere bakomeye nari bamubwira Simba yasuzugura irushanwa
ariko kubera ikimwaro wumva ko Simba ibara Simba baravuga ngo twaje gushaka pre-season twarayibonye icyo tutifuzaga no kugera mu finals hahandi bituma tudategura Simba Day twamaze kuvamo turabizi kandi ntitwatsinzwe bura Simba ntigeze itsindwa nanone twamaze kuvamo ariko kugaragaza ko turi equipe iri seriye no gutsinda equipe yo mu rugo ya Singida kandi nibitse igikombe defending champions no kureba n'agapinga na 11 bazakoresha kabo karahari yabo niza kuba match ibanza ahubwo yose kafi bimenya bakabanza match ya Singida ntabwo umutoza yo kuzana ikipe ya kabiri ntabwo shoka nabari kuzana ikipe urumva se Singida ntabwo kubera kwipangira ikipe ebyiri ibuka ko Simba hereye kuri Mogadishu cyane iyi match y'uyu munsi Simba aba Ewana Rushine de Reo karaza kubarimo Riba Sege araza kubarimo Yusuf Kagoma babafana ba Simba bo mu Rwanda barimo no Rujugiro uyu munsi natumbera bazamo ukunda Simba wese haryo kintu ku mahoro cyangwa Nyamirambo Nyamirambo Simba oya Simba ni ku mahoro ukunda Simba wo mu Rwanda najye kureba Simba nyayo iraba yuzuye iri furu irarasa Singida ubwo turi no muri iryo shema ariko ntabwo byatubuza gushyiramo ka breaking news ubwo Blues asezeye ibutoza asezeye kariyeri y'ibutoza anahagaritse gutoza ikipe y'igihugu ya South Africa kandi bava ko bajye kumongera amasezerano yabivuze yarasezeye yabivuze mbere y'igikombe cy'isi giye gutangira gutoza burundu imyaka 74 imikino yamaze imyaka hafi 5 muri South Africa imikino 60 yatsinze imikino 29 anganya 19 atsindwa 12 abayishitike igikombe cy'isi abagira bagatatu mu gikombe cya Afrika ubwo Blues umwe mu batoza rwose ntacyo yishuzwa muri ruhago ntacyo yishuzwa kubajyana muri Afcon kubajyana muri Afcon muri finale mu gikombe cya Afrika muri mondial nicyo kintu cya mbere baherukagamo muri Afrika 2010 baherukagamo 2010 bayakira muri mondial babonye tike ni 2-2 oya bagasohoka no muri knockout bagasohoka no mu itsinda vraiment yarakoze pe biravuga ko Pitso Mosimane kuza gufata ikipe y'igihugu ya South Africa igihe ni cyo gutoza South Africa akaza kwitoza Pitso akaza kuba habaye ikiganiro hari kuri Safa House ni South Africa Football Association House hari ya rwose Joburg niho bitangarijwe muri press conference avuze ko mu myaka 30 nta hantu yagira ibihe byiza nko muri Afrika y'Epfo benshi bari bazi ko ahantu yagira ibihe byiza ubundi ari muri Cameroon abahereza igikombe cya Afrika ariko atangaje ko rwose ahantu yagiye ibihe byiza rweshitike Afrika y'Epfo kujya mu gikombe cy'isi ariko wabyumva yabaye kasongero ka kariyeri ye rwose yabaye kani ariko ntiyabajyanye mu cy'isi ngira ngo ubwo Bruce sinzi ko atoza Cameroon yajyanye mu gikombe cy'isi simbyibuka kujya mu gikombe cy'isi ratwaye Afrika y'Epfo kandi ngire ku myaka 74 nta kindi kintu cyane agomba kwita ku buzima bwe gusa mu gihe atarava kuri iyi si yego nicyo ashigaje kurusha igihe gitutu yatsinzwe erega nabyo ni ikibazo yatsinzwe arahangana no gutegura ikipe nabyo birushaho gushyira ubuzima bwe mu kaga nibyo turacyari muri Rayon uwo bitazizi Hussein umukunzi wa Rayon Sport ukomeye cyane ariko kwiyamira Aziz Hussein arambwiye ngo abataza ku kibuga bayoboye Rayon ni benshi kandi bose bari i Kigali ikiza cye abayibuka cyane amanutse Paul Ruhamyambuga mzee wa kazi Murara JB arahari bashyiraho Abudara amushyikiye ntaza ku kibuga Rumongi Ronje Shogoza Gerard ubanza Rumongi yaruzinutswe Muvunyi Paul aragira ati uyu wari n'umuyobozi rimwe na rimwe ngo uyu we ari n'umuyobozi ni rimwe na rimwe sikenshi n'umuyobozi niyazaga kenshi Dukundane Patrick wari vice wa Muvunyi Albert Rudatsimburwa wabaye president ubu yageze kugura Rayon Afande Dodo twahamaye Aziz Hussein gitagaza Uwayezu Jean Fidel wayoboye wese Tadeyo Musabyimana Celestin vice wa Ruhamyambuga nta mpaka nawe ni gake cyane aza kuri stade Ambassadeur Munyabagisha haro yogiye ko Patrick uhe mugabo witwa Patrick tuyi Kanombe nawe yabaye mu buyobozi bwa Rayon yabaye mu buyobozi bwa Rayon Sport Aziz Hussein anyeje akantu mararyowe cyane Patrick abayobozi ba Rayon baribereye Kigali bataza kureba Rayon Sport ni benshi Patrick wubakisha ariko impamvu zazo ziratandukanye Patrick zirahuje se ntabwo bose baburira rimwe abakunzi b'ikipe bagomba kujya kureba ikipe niba arabaye perezida wa Rayon abareyo bagwaye icyubahiro cya nyuma gishoboka kutabashyigikira mu by'ukuri
ni ukubatera ubu ni nabwo rero bakeneye abantu baragutoye abantu baguhaye icyubahiro cya nyuma gishoboka muri ekipe waraye amajoro ukwiye kuba ari umufana wa mbere w'ikipe ubundi perezida w'ikipe ni umufana wa mbere w'ikipe waraye amajoro kuri iyo Rayon Sport waraye ku kibuga cy'indege yo gushaka abakinnyi ariko rero akina wibereye mu rugo utajya ku kibuga Aziz Hussein ari kumwe n'umutasi na Karenzi mwari mwamutumiye ku Gisimenti mukiri ku Gisimenti mwaramutumiye ku Gisimenti hano twari tukiri ku Gisimenti ntabwo yumva Aziz Hussein ibitekerezo bye uzi kugira ngo ugisome banje nagisoma umutima cyose yarambwiye nasomye message ye nyigarukirizamo hagati ahubwo arenyoreje ati rikari yanze gusoma message yanjye nanga kuyisoma none ahita nyandikira arambwira ati no kumweditinga ajya byumva arabizi by'ibyo rwose ati angiza message yanjye ati ntabwo yumvikana utayirangije ati ubutumwa bwanjye kubusoma igice ntabwo ari byo icyo mbaza Aziz Hussein ashyigikiye Murenzi noneho atajya yemera agora kugira ngo yemere Aziz Hussein ashaka abantu reka mbwira agashya ka Aziz Hussein bahari badahari ngo batumira Aziz Hussein yatubwiye ati jewe ndumureyo wakabisobanura ukubura byumva muri yasaga bamuvunyi nabande bose bashaka kugaruka vuga ati tubonye umuntu ugiye gusobanura ibintu bya Rayon Aziz Hussein yakoze agashya rahise kurasira abantu bitwamuvunyi kuri radio kandi no mureyo direct na Karenzari cyangwa ni wowe uyu munsi n'ubundi twabaje ko twari dukeneye umuntu uza gufata ahubwo ndamwemeye nafata uruhande ndamwemeye ahubwo Aziz Hussein ndamwemeye we yaraje icyo gihe yaragiyemo akaba nkunda abantu badafata uruhande icyo gihe rwose yasimburanwe n'uwo bita mutaramo ku Giporoso mucuti wacu yitwa mutaramo ku Giporoso cy'isinya kazungu humureye cyane aniganye na murumuna we ku Giporoso nde umureyo juza hano se nawe yaraje umureyo umeze nka Aziz Hussein uzinuza usabu musabe Abu Musabe yasimbuye na Bum nari mwibagiwe Abu Musabe wajivika na tubira tiyo Aziz Hussein yacuritse ikiboga ngo induru ziravuga iki ibintu yadukoreye umuriro nari nyoboye ikiganiro naravuye mana nyagasani Aziz Hussein ndamwemeye aho yabwiye ati nzajya musubiza umubyeyi ntabwo ari ikibazo cyo Aziz Hussein yabatemera muri message mu 2500 ntamusubije ubu nzajya musubiza ahubwo niba ntabwo ari kutemera niba abantu bafasha amashyaka umuntu uzagata akavuga ati naba bafite ikibazo nafite ikibazo ntabwo ari ishyaka we ntabwo uri kubyumva harimo Aziz Hussein akunda Rayon harimo ikibazo niyo mpamvu usatemeraga niba ugaragaraho ko watuma we ntabwo uri kubyumva mwebwe uko byageze Aziz Hussein yaratubeshye rero yo hambere bari batari ku bundi iyi yo koko Tadeo yaragororotse cyangwa Rastamana muri inyuma Aziz Hussein icyo gihe umurongo utukura arawuca byose niyo mpamvu Aziz Hussein ubu umubwiye ngo Abudara nta muntu ujya umuvugaho indimi ebyiri Abudara aba ari kuri Rayon n'umutima we wose akunda Rayon abari bose barabikira bambwiye ko Aziz Hussein icyo nzi nta kibazo agira na Abudara ariko Aziz Hussein yavuga ati twabonye Rastamani ari aha n'aha na Tadeo Twagirayezu biba birangiye nkuvuga ngo hari business baganiraga nkurari iki kiganiro aho ngaho abarasa bikomeye uzamwakire ntabwo nzamwakire Aziz Hussein ntabwo nifuza ikiganiro cye na Abu Musabe ntabwo navunike ndi gutegura amakuru ngo mvunike no kujya kweditinga abo natumiye ubahuje ku mpaka zabari hatari kuko Abu Musabe ari ku mubyeyi kandi Aziz Hussein ntabwo amwemera ni impamvu twabuze igikombe cy'iki atwemeza ibitangaza agenda amanuka kugwira impamvu atemera Paul Muvunyi cyane aravuga twagiye tubura ibikombe tubona ko tugiye kubitwara maze se Muvunyi akaba ari witsindisha akaba ari we ubyanga bagiye kubitwara cyangwa nuko ari we wari perezida mba nawe kandi kandi ari byo ngende kuvuga niwe wari perezida w'ikipe ko bari bagiye gutwara ibikombe ntibabitwara ntabwo ibintu byose bisesengurwa hari ibyo ugereye ukabireka ntabwo ibintu byose bisesengura na isa ubwo ni ibyo nyine ntabwo ibintu byose bisesengura nibyo reka mbifurize kuzagira weekend nziza Lorenzo abakozi ba SKFM bose weekend nziza tujya tubona feedback zanyu bakunda ikiganiro impaka zacu kabisa n'abazinjiramo namwe rwose mu kapati yacu turabakunda cyane turifuriza kugira impera z'icyumweru nziza weekend irimo Rayon Sport nizere ko ndayifuriza kuzaryoherwa ni weekend
aperi yavuyemo muri sekafa yabimburiye andi makipe yo mu Rwanda. Azam iri kuza mu Rwanda baya ku mukino wa gicuti. Azam iri kuza mu Rwanda muri precision n'ibitanageze Kigali. Azam na aperi ari gutya babivuze mbere. Azam na aperi murabizi ko ari gutya bazatakira umukino wa gicuti bombe batera inkunga na Azam Kazu. Azam na aperi ni gutya yego muzi ko Azam ifite brand ambassadors hano mu Rwanda. Knowless na Clement na brand ambassadors ba Azam babahaye akazi igihe Azam heruke naha mu nkera bahize barabasinyishije na brand ambassadors ba Azam yishyurwa atari byo gutinya imikino ikomeye ya gicuti mbere yo gukina Champions League. Azam gukina na mukino wa gicuti ni byiza cyane kana ibengara bikeneye aperi na Azam bahuje umufatanya bikorwa bashaka kubona match y'igicuti tukongera tukabona noneho Tareb yipima n'indi kipe ikomeye tukaba niba hari cyari gukosora yirekuye tukareba Mani Michel tukareba Mamadou Traoré tukareba Madou Zone tukareba niba hagarara neza muri defense ariko ibyo kwipima niba byiza na Sirwana akajya neza ariko ibyo kwipima ku ntare ngo yitsinze 7 oya intare uhituseba match kuri kibi wagera kuri gol ukarya 5 intare wayitsinda ni 10 ugahabwa ukuri intare wayitsinda ni 10 ariko match kurikira uhita ubwizwa ukuri rwose cyane. Ubwo rero tubifurize kuzagira weekend nziza abantu twatwarabanye icyumweru cyose abo twagizeho tugongana nyine bagiye batubarira abari amakuru nyine batarishimiye ibisesenguzi. Iki ni ikiganiro cya mbere cya siporo nyine bwo bagiye babyihanganira impaka gifatirwamo imyanzuro gendera umupira wacu mu cyerekezo cyiza afite ikindi cye atekereza yego twebwe turimo abantu tugiye gutangira isabato hano ntabwo ari mwese ni muze hano nibyo abantu b'abanyamupira nyine ntabwo ari ngo nawe nagutumira ntabwo ari ubusabane ubwo rabigaruye urantumira muki ahantu mu Kagara rwose muri gari ikomeye cyane hari gari igiye kuba y'abantu bakomeye cyane Gacuriro cyangwa njya mu magala y'abantu ntazi ndabakubwira wese abantu bose bavugirwa kuri radio nyene njye nta nkuri by'amagala night ibyo by'ama celebration n'ibiki biranyobye bituma abantu banyobye abantu banyobye umuntu wagufatirana kuri champagne agatanya kubitamwe ibitekerezo kandi ukumva ari radio wayobye wataye umurongo wawe reka singundi ibintu by'amagala night ubu uraza muri gara y'Agacuriro ibari barakubwira ati ewa ndajye ubivuga gutya kaza wahindutse ukumva yakwemeje naho ni wire n'umupira nyine ariko abahari sana uwo mushefu ngiye kubukubwira off mic ariko ayanja yame kuri momo tubifurize kuzagira icyumweru cyiza Imana ibarinde.